ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV. Uriya muhungu abanyarwanda Jesco izo mipanga icyogere mu nkuba, umwami w'abagore abanyarwandakazi mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana Nyagasani gukomeza kubana namwe aho muri hose. Amakuru abagenda nyisangira ahantu ndi, ngira ngo murabizi mu minsi yashize nababwiye iby'ikimina cyabereye ahantu bita muri Michigan, aho ngaho ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abantu bakibwa ndetse haza kuzaho n'ibindi business nabyo abantu bagiye bibirwamo, ibyitwa ngo CGM ni application abantu bagiye bibirwamo. Kuri ubu ngubu maze kwakira ndi makuru yuko ibyo application abantu bagiye bajyamo byatangiye no kuvidura amakonte y'abantu bari barashyizemo konte zabo. Ati byagenze gute rero? Niba aho uherereye hose uri buze kuza gukurikira ino video ukaba nawe wari waramaze gushyiramo konte yawe muri ibyo application, menya ngo abana bamaze kukudahanura kandi na information zawe barazifite. Igihe cyari cyo cyose bashobora kuba bagusubira. Amakuru mfite mpabwa n'abahanga mu bijyanye n'izo application bampaye inama ivuga iti abantu ushatse bababwira bagahindura konti. Ushobora kujya muri banki ukababwira uti ya nimero de konti ndagira ngo muyimpindurire kuko narinjiriwe. Urumva ndagiye mbwira abantu inshuro nyinshi nkababwira ntariko rero mujya muhubagurika mukajya mu bintu mutabanje gusobanuza ibyo bintu by'application. Ako ni gute ujya mu bintu uzi neza ko bitari trusted? Yemwe niyo ugiye kuri Google ukandikamo ibyo bintu atese iki application gikora ibijyanye n'iki n'ibiki, iki application kidafite biography, iki application kiri aho ngaho just gusa kubera ko umuntu runaka yakoresheje link ukabona ku downloadinga, iki application udashobora gusanga muri App Store. Ni ikibazo cyane rwose mwabantu mwe, kandi mwumve yuko atari n'ibintu byoroshye kuba abantu bazima bashobora kwibwa bene ako kageni kandi mukabura n'ahantu mujya gutakambira. Nabyo ni ikibazo cyane gikomeye. So ngo bimeze bite rero? Reka wenda dutangire kuri ibyo byabaye muri Michigan. Nagiye bisobanura inshuro nyinshi uburyo muri Michigan hari abanyarwanda bishyize hamwe bagera kuri 37 bahuza umugambi umwe uko bavuga ati reka dukore aka business cyangwa se akamina kazajya kadufasha kugira ngo tubashe kwikura mu bukene, ndetse n'ukeneye amafaranga ari emergency abashe kuba yakura mu kimina, agire gute abashe kuba yakwikenura cyangwa se ndakemura ikibazo afite ariko azayasubize mu kimina. Ibyo ngibyo bibaho ngaho, bagombaga kujya bagabana buri mwaka, ndetse amafaranga yari afite ahantu abikwa kuko ntago bari barafunguye konti y'icyo kimina, bari just bayabikaga ari cash. Umugore umwe ndetse n'umugabo umwe baragiye bayakuramo muri coffre fort kuko niho bari bafite imfunguzo, baragenda bigira muri hoteli baramenagurana. Bamaze kumenagurana buriya ngo umugore niko abantu bambwiye, ntago nyembizi ariko namwe muraza kuza kunyomoza niba hari aho nabeshye. Buriya ngo umugore wese wamaze gutaha mu maguru biba byoroshye cyane mu gihe mukiri muri izo feelings kuba wamubwira uti noneho mbabarira unyamurire kano kabazo k'amafaranga, yakemera agafata n'amafaranga y'umugabo akayamwiba akayaguhereza. Upfa kusa kuba wamutandukanyije amaguru mu buryo bushimishije kandi ukaba wakubise mu buryo bwemewe neza cyane. Umugore rwose ngo kereka icyo udashaka n'icyo ataguha, ariko ibindi byose waba ukeneye arakwihera papa. Mujyanira aho ngaho namwe dore ko mushaka kumvugisha n'akari murohe. Washaka kuzamvugisha n'ibitavugwa mwebwe mba nababonye murancuka mugatuma nshobora kuba navuga nkanazimura. Ayo ni amabanga y'abakuru baba bampaye. Urumva yewe nta mugore ngira wenda ngo ndaza kuza kubahereza experience y'ibyo nyuramo, ariko ibyo mbabwira nibyo aba bana n'abagore cyangwa se abasanzwe bafite abagore bampaye. Ariko nanjye nyine sinzi ukuntu ncitswe ndabivuga. Ubwo noneho umugabo amaze gutatura umugore w'abandi, baba bibye ayo mafaranga bamaze kuyiba. Ejo bundi rero bagiye kugabana amafaranga arabura. Amafaranga amaze kubura
nibwo uwo mugabo nawe yari na perezida w'iryo shyirahamwe abaravuze ati yewe amafaranga ndareba ukuntu nyabashakira mu gihe gito cyane. Ibaze nawe ko umuntu yaka ibihumbi 200 by'idolari, ubwo ni hafi miliyoni 300 z'u Rwanda, maze uvuge ngo urayabona mu minsi igera kuri ngahe. Ibyo just byari ibintu byo kugira ngo abantu bave muri urwo rugo aho bari bakoreye inama. Baragenda, bakimara kugenda barabavuza ati ato barani bene wacu yewe nzi uko nzabigenza, nzagenda mbikemura to ibyo birangirira aho ngaho. Imitsi y'abavandimwe nyine nuko yayinyunyuje, nuko umukino warangiye. Icyitwa rero ngo CGM abantu bagiye bishoramo nacyo ukuntu cyagiye kividura amafaranga y'abandi, nuko nguko kugira ngo winjire muri icyo cya application byagusabaga kuba nibura watanga amakeya, yari amadolari 2200. Niyo yari make kugira ngo cinjiremo, ndetse babasha kuba ngo bagusayininga umunsi ku wundi ukajya gukorera amafaranga, bakuzana utu video gusa ngo ukakandaho like. Abantu ko bakunda amafaranga ari easy rwose, amafaranga barayazanye barunda muri icyo cya application. Kugeza ubu ngubu ntibazi irengero ry'ayo mafaranga. Noneho ikintu cyabayeho muri icyo cya application cyanagutegekaga ko kibanza kigakontrolinga konti yawe ya bank, kikanatuma urumva n'abahanga baba barabikoze mu buryo bw'ubuhanga cyane. Noneho kikanagusaba uburenganzira bwo kugira ngo wowe usabe bank yawe. Ubwo nyine ni muri application kugira ngo usabe bank yawe, ubabaza utse umuntu ugiye kwinjira cyangwa se application igiye gukontrolinga bank yanjye, trusting tuyireke iyi controlling yinjiremo irebe muvuma za banke. Noneho icyo cya application cyagutegekaga ko cyangwa se mu busabe bwacyo cyagutegekaga ko wowe kugira ngo mukomezanye nacyo nyine utangire ukirya amafaranga, ari uko ubanza ukemeza iki, ubanza ukemeza ibyo bintu. Ubwo noneho ugahita ubyemeza ngo baba, wamara kubyemeza kigita kigira ububasha rero n'ubushobozi kuri information zawe za banke, ku bintu byose byaba byo muri banke yawe, bakaba binjiyemo ku mashini yabo kuri za computer zabo babifitemo direct. Ni ukuvuga ngo cyo cyaragendaga kimeze nk'igiskaneri kigaskana banke yawe yose, ku buryo bashaka bahita bikoreramo igihe cyari cyo cyose bakikuriramo amafaranga. Abantu rero ntago bari babizi yuko icyo cya application ari iyo mikorere yacyo gikora. N'ubu ngubu wenda bararize baravuga ngo yego twaribwe birarangira, ariko ntago bari bazi yuko cyangwa se ntago bibukaga yuko kiriya cya application cyagiye kidahanura ama information yabo, kandi kizagenda kiyakoresha ahariho hose cyangwa se igihe cyari cyose babona ko n'ubundi muri konti yawe harimo amafaranga, kubera ko bafite full information kandi ari wowe wabyiyemereye na banke yawe kuba icyo cya application gifite ububasha ndetse n'ubushobozi bwo gukontrolinga konti yawe. Biroroshye rero kuba bagira gute bakudahanura cyangwa se bakuvidurira konti. Abantu nagiye mbabwira inshuro nyinshi cyane, ndabinginga, ndabasaba, ndatakamba, ndababwira ni nyamuneka ibi bintu murimo ntago byizewe. Abantu bakajya bavuga ati Jeswe izo wamipangu wowe hari igihe tubona upise nk'utuzuye mu bwonko. Umuburo wanjye barawanga, mera nka cya gihe cya Nowa, nkajya ntakamba nkavuga ni mwoka byaramwe, mwabantu mwe mwakoze ibishoboka byose mukumvira uyu ni umuburo ndimo ndabaha, mumbabarire mu byumve. Ati Jeswe izamipangu wowe warasaze. Ngira ngo murabizi bene wacu iyo bari mu maraso cyangwa se iyo bari mu mwuka cyangwa se iyo bari mu mavuta yo kwibwa, ukuntu baba bameze ntago baba bumva, baba bameze nk'ihene yarinze cyangwa se bakamera nka za nka bita imbagwa. Icyo gihe rero ushobora kuvuga ukavunika ukagera naho uza n'ivata, ibyo uvuga byose babifata nk'iki, babifata nkaho wowe wasaze. Uko rero niko ngewe bamfashe, baravuga ati Jeswe izabimpangu we dusanzwe tukuzi. Ubwenge bwawe bushobora kuba budakora neza cyangwa se akaba ari n'ishyari dufitiye. Tureke twebwe tugiye kujya kurya amafaranga yo mu bi application. Ubu se mwarayariye cyangwa mwarariwe? Maginga ya ngaya ahantu nibereye ndimo ndajya mu musarane, namara kujya mu musarane nabona bitinze kuza, nkaba ndimo ndaseka ba bantu
nagiye mbwira inshuro nyinshi mbabwira nti mwokabyara mu ibyo bintu mubireke n'ubujura. Ubu ndimo ndaseka papa, ubu ndimo ndaseka nyine, ndimo ndacinya akadiho gake gake, nta n'impamvu yo kuvunika, gake gake, kuko nagiye mbibabwira inshuro nyinshi ndavuga nti ibi bintu ntabwo byizewe. Mumbabarire ndekera Hadisi.